Reka rero tubasuhuze inshuti mu dukurikiye ni kuri Genius Media TV. Uyu munsi ni kuwa gatanu turi ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatatu 2024. Turi mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo, aha turi ni kuri Kasa Hotel, nayo iri mu karere ka Huye. Uyu munsi rero twakiriye Ikundabayo Pauline, waramutse uraho neza? Haramutseho. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Ibintu ni amahoro, meze neza? Ni amahoro, turashima Imana. Ikundabayo Pauline, turi kumwe hano. Ikundabayo Pauline ni muntu ki? Murakoze. Ikundabayo Pauline ni umukobwa ufite imyaka 22. Navutse ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu 2002. Narangije amashuri yanjye yisumbuye mu mwaka wa 2022. Ubu nayakomereje muri Institut Catholique de Kabgayi, ni ishuri rikuru Gatolika rya Kabgayi riherereye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo. N'ubundi ubu busanzwe ndi single, bivuze ko nyine ndi njyenyine. Uracyashakisha? Yego. Ikindi nkunda kuganira n'abandi. Ubwo rero kuva ukunda kuganira n'abandi, nanjye turaganira. Impamvu uganira n'abandi wayihisha abantu, ariko njye ndayivuga, ntago ndakabatura umunyamakuru. Ikundabayo Pauline, ni iki kintu cyagusunitse kujya kwiga itangazamakuru? Hari ibintu byinshi byo kwiga bigendanye n'ibinyabuzima, bigendanye n'imibare n'ubugenge n'ibindi byinshi navuze, ariko ni iki kintu cyagusunikiye kujya kwiga itangazamakuru? Ubundi muri make ikintu cyansunikiye kujya kwiga itangazamakuru, narikundaga cyane cyane iyo nabonaga nk'umuntu w'umukobwa w'umunyamakuru, numvaga nanjye mbyifuje. Ni muri urwo rwego nanjye nashatse kuryiga, kandi by'umwihariko nagiye mu itangazamakuru kugira ngo njye mvugira abaturage, kuko nk'ahantu mvuka wakundaga kubona abaturage bagongwa n'ibibazo, bagahura n'ingorane, ariko nta buvugizi ubona buhambaye buhari. Nkavuga nti wenda niga itangazamakuru nzajya mbavugira. Ni icyo cyansunitse. Kugeza uyu munsi ukora itangazamakuru, uri umwe mu bakobwa bakora itangazamakuru banaryiga. Mu byo wakoze, mu nkuru wakoze n'ibindi byinshi wakoze ku bigendanye n'itangazamakuru, ni ibiki bimaze gutanga umusaruro ugereranyije n'ibyo wakoze? Mu bimaze gutanga umusaruro harimo n'inkuru nanditse, cyane cyane ko nkorera ikinyamakuru cyandika aricyo Iseka News. Nagerageje kwandika inkuru nyine n'ubundi ziherereye mu karere k'iwacu, by'umwihariko niko nibanzeho, kuko niba wibuka nakubwiye ko mu byansunitse nako karimo. Yego. Ubwo rero inkuru nakoze, ubwo ni akahe karere? Akarere ka Nyabihu. Mu nkuru nakoze harimo izo nakoreye ubuvugizi, kuba nta mihanda bafite ijyanye n'igihe, kuba nta bikorwa remezo, ariko ndatekereza ubu ngubu biri kuza, imihanda iri gukorwa, ibitaro birubakwa, nta kibazo. Umaze iminsi mu karere ka Huye, umaze igihe mu mahugurwa. Aya mahugurwa n'ay'iki, agamije iki? Aya mahugurwa tumazemo iminsi twayatangiye ku wa mbere w'iki cyumweru turimo. Ni amahugurwa y'iminsi 7. Icyo agamije ni ukuduhugura ku bijyanye no gutunganya amashusho, cyane cyane gufata amafoto mu bijyanye no kurengera ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima. Muri urwo rwego rero twigishijwe kurinda ibinyabuzima, twigishwa gukora inkuru, gufata amafoto neza. Ubu twarabimenye. Ugereranije urwego wari uriho utaratangira n'amahugurwa, ugeze hehe ugereranije n'igihe umaze utangira n'amahugurwa? Aho ngezeho ni kure, kuko sinari nzi gufata ifoto idashekinga. Nk'umunyamakuru urahita ubyumva vuba. Ntabwo nari nzi gufata ifoto nyine iri fix, ariko sinari nzi amategeko arengera ibinyabuzima. Nari nzi ko nyine ari ukugenda, waba ufite ishyamba ugatema igiti uko wishakiye, inyamaswa ubonye ukayica uko wishakiye. Ariko ubu twarasobanukiwe, twamenye gukora inkuru, twamenye kurengera ibidukikije. Mbese urebye turi ku rwego natwe dushobora guhugura abandi. Ubundi mu nzego nyinshi z'itangazamakuru cyangwa se mu bice by'itangazamakuru, hari ibice umuntu avuga ati jyewe nzakora amakuru agendanye n'ibi ngibi, nzakora amakuru agendanye n'ibi ngibi.
ese wowe ku bwawe wari ufite intumbero yo gukora irihe tangazamakuru? Nge intumbero nari mfite numvaga nakora ku bijyanye n'iyobokamana, ubwo nyine inkuru za gospel, ariko maze kumva akamaro k'ibinyabuzima k'ibidukikije mba numva najya muri iyo sayidi. Ibinyabuzima harimo ubuhinzi, harimo n'ubworozi. Ese uzakora ku buhinzi, uzakora ubworozi, uzakora kuri byose kuko birashoboka? Wumva uri focus cyangwa se wumva uzakora ku kihe gice? Icyo numva nakwibandaho ni ibimera. Apolline, ni iki kintu wagira inama ku bantu babona abantu bakora itangazamakuru? Ubwo ndavuga abari hanze, hari ubwo babona abanyamakuru bakavuga bati nyamara hari ahantu nta mafaranga arimo. Wowe ubitekereza ute ku bigendanye no kungukira mu itangazamakuru? Murakoze. Itangazamakuru kurikora ntabwo ari ukurikora gusa, umuntu yungukiramo byinshi cyane, ko umuntu afunguka mu bwonko nawe ubwo akaba yakiteza imbere, kubera ko utembera hirya no hino mu gihugu. Ntabwo dukorera mu karere kamwe, nta nubwo ari mu turere tubiri, ni mu gihugu hose, ukajya no hanze. Ubwo rero umuntu arahumuka, akajijuka, akamenya ibijya mbere, n'izindi nyungu zigenda ziza, kuko ukorera ubuvugizi abaturage bagatera imbere, nawe ugenda ubyungukiramo. Hari abanyamakuru batigeze bagira amahirwe yo kwitabira amahugurwa menshi witabiriye, harimo n'aya ngaya. Ni iki wabwira cyangwa se ni iki ugiye guha nk'ubumenyi ku banyamakuru bandi bagenzi bawe batigeze bitabira n'amahugurwa bigendanye n'ibyo wungutse? Ni iki ubashyiriye, ni iki noneho ushyiriye n'abaturage? Icyo nshyiriye abanyamakuru bagenzi banjye batabashije kwitabira aya mahugurwa, rimwe na rimwe tujya tugira ikibazo, wenda umunyamakuru akaba atajya kuri tere nta kamera. Kamera ikaba ikibazo, ariko twamaze gusobanukirwa ko na telefone zirakora, ugafata amafoto, kuko ufite tripod, ubundi ugafata video zawe neza uko bishatse. Ikindi nababwira cyo n'ibinyabuzima bagerageze kubyitaho, kuko abanyamakuru benshi iyo utembeye usanga bakora inkuru ku bijyanye na siporo, imiziki, biraho. Ariko icyo nababwira cyo ibinyabuzima bidufitiye akamaro kanini. Ukeneye amakuru arambuye yansanga rwose nkamusobanurira byimbitse. Pauline, reka tugushimire ku kiganiro cyiza tugiranye kandi kirambuye, kirimo n'amakuru meza agendanye n'ibyo twabonye hano, ndetse n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi bw'abantu. Ni ubuhe butumwa dusoza waha abanyarwanda bugendanye n'ubuzima bwite? Nusoza uratubwira akantu utugira inama cyangwa se uduha inama y'ubuzima umuntu yagenderaho. Yego. Murakoze. Ku kijyanye n'ubutumwa naha abanyarwanda muri rusange, nibaryame basinzira. Abanyamakuru barahababereye, aho bitagenda neza ijisho ry'umunyamakuru rirahareba rikabavugira. Ikindi nabo bagomba kubigiramo uruhare, bagatangira amakuru ku gihe, kuko n'ubundi amakuru dutangaza tuyakura muri bo, ntabwo ari ayo duhimba. Ikindi rero nababwira abanyamakuru, abantu mukora umwuga w'itangazamakuru, abigisha abanyamakuru, ababahugura, mwese Imana ijye ibaha imigisha, mwahisemo neza. Murakoze. Pauline Ikundabayo, turagushimiye, ugire umunsi mwiza. Yego namwe. Audio Jungle.